Ya nirukuruza magneti rwogere ndababwiza kuri rero uyu munsi nibwo tugiye kududuba nkababwira ndetse filime wakabaye ureba ku munsi w'abakundanye nk'uyu munsi nk'iyi minsi igiye kuza muri minsi ndetse na filime za mbere z'ubwenge ukwiye kudacikwa z'ubwenge zongera iminsi yo kubaho Iya mbere ni ingiyi Romeo and Juliet iri kureba no muri screen yawe. Iyi ni filime ya mbere yaciye ibintu ku isi. Ikaba ifite amaversion menshi za filime zagiye zikinwaho zitandukanye mu gihe cyazo. Cyane cyane nk'iyi version ya mbere yamenyekanye ari nayo filime ya mbere iri muri The Future yasohotse mu 1996. Ni filime yaje gukinwa n'ibyamamare nk'uyu mugabo Leonardo DiCaprio ndetse na Claire Danes ni filime yakinwe igendeye ku mateka yaje kwandikwa na William Shakespeare mu nkuru no igira iti yari imiryango ibiri yanganaga cyane imwe ikitwa ba Capulet indi ikitwa ba Montague Abo Montague akaba aribo Romeo yaturukagamo Juliet agaturuka mu Capulet Abo bana baza gukundana mu buryo butari bwitezwe bahuriye mu kirori cy'umuryango umwe nabwo umusore hari undi mukobwa yarakurikiyemo biza kurangira kundiye akundanye na Juliet muri icyo kirori ndetse baza guhitamo guhisha mu rukundo rwabo bakundana mu buryo bw'ibanga baza gukora mariage mu buryo bw'ibanga kuko bari bafite ubwoba ko imiryango yabira mu tsimenye itabyemera nyuma ndetse bikaba byaje guteza urupfu rwa bombi aho bashatse gushyingira Juliet umuryango we ariko umukobwa arabyanga baza kwiga imitwe ayigishwe na padre wari abasezeranije mu buryo bw'ibanga ndetse biza kuba kiyo mipanga itaza kugera neza kuri Romeo Romeo yamaze kubimenya cyangwa se Romeo abimenya ndetse azi ku mukobwa koko bapanze mipango y'uko umukobwa agomba gupfa ariko bakaza kohereza ibaruwa Romeo cyangwa se Romeo akamenya ko byibuze ibyo ari imipango umukobwa ko atapfuye umusore niko kuzaho ngaho yihuse amenya amakuru ndetse ibaruwa itamugezeho y'uko umukobwa ko atapfuye azazi ko umukobwa yapfuye aza yitwaje n'uburozi agezeho ngaho umusore nawe ariye barakobera ko yarazi ko umukobwa yiyahuye nyamara atari yapfuye yarenyweye imiti imusinziriza kumera gutyo rero umukobwa nawe yakangutse umusore arimo ari gupfa akimara kunywa kuri ubwo buruzi imiti yari imaze kumushiramo ako kanya birangira ndetse n'umukobwa nawe ahise yahura iyo ni filimu udakwiye gucikwa y'ubwenge iri muri The Future isobanuwe nanjye rukuruza magneti rwogera ndetse uyishaka nimero zacu ni 0789 2079 sorry mwihangarika tuto 0789 2021 391 iyo ni whatsapp cyangwa se ugaca kuri telegram kuri telegram ku bantu bose bari hanze y'igihugu wandika gasobanuye kabiri kuri telegram cyangwa se ugaca kuri youtube channel yacu uca kuri instagram ni William the Future cyangwa se ukandikamo agasobanuye izo ni page zacu shaho maze ugahita ubona filime mu buryo bworoshye cyane cyane niyo uce kuri izi nimero uhita uca no kuri telegram ndetse ni na whatsapp business ucaho bagahita baguhereza filime ku buryo bworoshye cyane whatsapp business ni whatsapp business uhita ubona n'amafilime menshi cyane ukagenda uhitamo izo ushaka zose ziba ziriho indi filime ya kabiri udakwiye gucikwa wakabaye ureba ndetse y'urukundo yongera iminsi yo kubaho nanone nabazaniye ni iyi ngiyi love and destiny ni filime y'urukundo y'umukobwa ndetse ubu warabyaye ariko umugabo akaza gutandukana nyuma rero agasubira iwabo isa agashaka kumushingira umukire yakoreraga bikarangira umukobwa acitse agacikira mu modoka y'umusore waratashye ubukwe bikarangira umusore bakundanye kandi umusore atinya boss ko boss yari umumafia niyo bita love and destiny kuva kuri love and destiny ntucikwe n'ingi iya mbere yindi yanditse amateka kuri isi y'ibyamamare bidasanzwe nka Demeti Osdemish ndetse na Jani Yaman Sanemu na Jana benshi ni kubabazi muri iyi filime yakunzwe cyane y'urukundo rwa bombi y'umukobwa ari wibere mu cyaro utuye ahantu bisanzwe
iwaba ashatse kumushingira bari kumutera ubwoba bwo kubazamushingira n'ashaka kazi aza gushaka kazi ashaka kazi ndetse muri umuramo mujyana mu kazi ko muri company imwe kugira muri iyo company Sanema yakomeje kwitwara nibisanzwe nk'umuntu aruhageze ariko ari umuhanga cyane gusa nyuma aza gukundana n'umusore wa boss iyo company birakomera aza mu mananiza ariko barakomeza barakundana uretse ko no gukundana kwabo byari bigoranye uko umukobwa yakunze umusore mbere umusore nawe buruka bigenza bakajya bakwepana inshuro nyinshi baza gukundana ababonamo imbogamizi ndetse biza kugera igihe umusore akurimanuka yibagirwa umukobwa neza agira ikibazo cya amnesia yibuka ndetse ibyo ajya yibuka yakoze impanuka yibagirwa imyaka ibiri yose yaramaze yibuka ibaze kuba n'uyu munsi wenda nkakora nk'impanuka nk'uyu munsi nibagirwa imyaka ibiri nari maze iminsi ndi kubamo nasubira inyuma nkasubira ndo mubiwe nko muri 12 ibyo bintu byo mu 2012 kabiri byo nibuka umukobwa aramwibagirwa iyi ni frame y'urukundo Baita hope nayo ni yindi wareba niyo nababwiragaho sane mu najana filime yongere minsi yo kubaho yazanywe na rukuruzi magnet rugera ndabakunashye cyane iyo ni filime ya gatatu wareba natangiye mbabwira ngo wareba Romeo and Juliet ukareba Love and Destiny ukareba Hope kuko izo ni filime zongera iminsi yo kubaho iyo ni Love and Destiny ureba muri screen yawe niyo filime wakabaye ureba uyu munsi ni filime zisobanuye muri the future nakubwiye ukuntu wazibona ku bantu bari hanze bagira ibibazo byo kuvuga ngo nituzibona neza wace kuri WhatsApp ya chance ugaca kuri Telegram Telegram wandikamo gasobanuye kabiri uhita ubona iyo nimero ugahita utwandikira nkahita nkushyira muri private group yacu wishe amafaranga make cyane kujya uhura ureba filime z'ubwenge zisohoka buri munsi indi filime wareba ni Teacher of Love ni filime y'abana bo muri high school ariko nanone iri mu rukundo rwinshi nayo ni yindi wareba tu kadudu bukishima kongera iminsi yo kubaho kuko nicyo cyanzanye rukuruzi njyewe banyitoye iriya mpasha iya ni filime y'ubwenge indi filime wareba ni iyi filime bita justice cyangwa se justice ku iherezo cyangwa nzagukunda kugeza ku iherezo iyi ni indi filime yanditse amateka ni ibyamamare cyane cyane nk'uyu musore bita enge akiyariki ndetse n'umukobwa uyu mukobwa ni icyamamare ntabwo mubabwiye ndaza kumubwira mu kanya ndagira gukurikira iyi ni filime ndetse umusore aza gufungwa imyaka 11 akayifungwa ndetse arengana bamushinja kuba arishe sheri y'umukobwa yakundanye na w'imbere ndetse aza guhura n'umwavuka kazi wigeze kumushinja kera kiri umwana mushinja muri iyo myaka 11 ariko umwana akaba ari yahawe ruswa n'umuvandimwe kugira ngo bamushinje uwo mukobwa rero aza gukura aza kumuvana muri gereza baza gukundana niyo bita iyo justice kandi ukunda kugeza ku rupfu niyo filime yongera iminsi yo kubaho izo ni filime z'ubwenge utakabaye ucikwa ni justice n'izindi zikurikiraho nuramuka twandike kuri WhatsApp yacu ndagenda nkwereka filime z'urukundo wakabaye ureba zongera iminsi yo kubaho WhatsApp yacu ni 0789 2921 3911 maze ukajya ududuba ahantu hose uri ku isi tu widudubira ndabakunda cyane cyane bas dukuruza William Pash Ibizanamaz tukomeza tududubiza ni filime z'ubwenge mudakwiye gucikwa ziza buri munsi zongera iminsi ibazo tubakubita z'ubwenge za Titanic nozo ni nyinshi zose tuzibaza kuri zone imbere baraguhereza ya twi